uyu muntu urimo kwivugisha ngo urabona ngo uyu muntu ari kuvugisha ingurube wasanga afite n'igikomere ubwe bamudoze icyo gikomere bakaba bakoresheje urudodo rw'ingurube zirandodo ziva mu muzi ingurube twebwe iwacu twebwe muzi tuzanire tubasengere muzizane tuzirye ibyo bitwereka ko aposto ni umugaragu w'ibijya mu nda mu buryo bukabije kandi ibyo nago bigomba kuranga umuntu wiyita ko ari intumwa iyo mvugo ya aposto ni imvugo igaragaza nta umuntu burimo hari igihe uyu muntu nyine nuko yarabize wese ukubangamiye wese uravuga ati ubwo mbangamiye nangereka nkwiture nko oya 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 ikindi kandi aposto agomba kwiga kuri Yesu amahoro abe kuri we ndagusuhuje kandi ndagushimiye gukurikira Quest TV uri mu Rwanda hirya no hino cyangwa se uri hanze yarwo mu bihugu bigiye bitandukanye turabibona yuko mukurikira ibiganiro byacu kandi turabashimiye yuko mudutera imbaraga zituma turushaho kubashakira ibiganiro bituma turushaho kuyungura ubumenyi ndetse no kujya impaka zigamije gutuma turushaho kumva ibintu kimwe nubwo abantu bose bidashoboka yuko bakumva ibintu kimwe ijana ku ijana uyu yitwa Lukman akumuntu nagara ubwa mbere tuganiriye mu gihe cyashize twagiye tujyana ibiganiro igeruka nicyo twaganiriye avuga ku muntu w'ikayonza watawe muri yombi ndetse bakaba ari mu nzego z'ubutabera akurikiranyweho icyaha cyo kwica ingurube yamusanze hafi y'umusigiti akavuga yuko ari haramu Lukman mu kiganiro twagiranye hari abagiye batanga komantere harimo n'abasilamu bagenzi bavuga bati ushishikajwe no kuvugira ingurube nabonye abantu benshi bagiye bavugaho bati buriya muntu nta cyaha yakoze si ibintu bakwiye kuremereza ariko uyu munsi bavuze uti nk'abasilamu hari akamaro ingurube dufitiye mutari muzi umwanya ni uwawe bo mbanje kubasuhuza abavandimwe ntabwo ibintu byose umuntu yatanga ariko byose abantu babifata mu buryo buri positive hari n'abashobora kubifata mu buryo buri negative mu buryo mutabibona kimwe ibyo ntabwo mwabipfa kuvugira ingurube nuko icyambira abo bavandimwe bene wacu b'abayisilamu mbwiye ntabwo nasomye komantere cyane nasomyeho nkeya hanyuma nza kugira ikibazo cya telefone iragwa irameneka ubu nago ndi online akaba ari naho naje kubona umwe mu bantu bavuga ko ari aba aposto aba apotre avuga ku kigendanye n'iki ngurube baravuga ati ya nta cyaha buriya ari ingurube ati bishyura ingurube gusa birangire ndetse mbona n'undi mupasiteri umupasiteri ndanamukunda yitwa Musisi hafi ya buri cyumweru usanga ari kwitangazamakuru avuga ibintu bitandukanye bya covid n'ibindi ari kuvuga ati ingurube si ingurube nizicara ziribwa nibishyura ingurube ikibazo kirangire ariko ntabwo tubibona kimwe abo bavandimwe bombi ntabwo tubibona kimwe icyambere ni ukubashimira kuri izo nama no kumva ko burya ikintu kibaye twese tuba turi tayari kuba twagira ikintu tukivugaho cyangwa twese twagikosoraho kiroho safi n'umutima mwiza urugero naha uriya mupasiteri wa mbere ndumva yitwa Mutabazi ngo ndakumukurikira burya afite ukuntu aganiramo ibintu bya politiki arabizanamo n'ubushowbiz ndamukunda ariko avuga ko ari aposto aposto ndumva ari intumwa aposto ndumva ari intumwa ariko si intumwa intumwa ubundi hari ibintu bigeze nko ku icyenda biziranga ndumva aposto kimwe muri ibyo bintu wenda bahurira kuri izo ntumwa ni n'ikintu kimwe ni uko baba bahuje ko nawe ari umuntu ariko ubundi ibindi umunani byose babitandukanaho ariko aposto akeneye kubimenya nashake n'abazanshake aposto ikintu cya mbere ni ukumushimira kuba nawe yaratugiriye inama ariko akatugirira inama njye nemeza ko atari yo kuko inama yo kuvuga ati shehe arege cyangwa se imamu arege ubwo niwo kubwira mufti kuko natwe twagiraga mukuru wacu cyangwa mufti wacu ati mufti kora fair play fair play bya bindi bya gikino byo kuvuga ati ubundi abantu bize ibintu bya administration barabizi yuko iyo hagize igikosa abakuri munsi bakora baba babizi yuko weweho uba ari kuri top ujya imbere ukavuga ati bwane samahani byagenze uku mbese ukaba uri umuvugizi wabo kwa nibwo buryo twavuzemo mufti kuvuga ngo mufti yishyura ingurube ariko nanone asubize ituze abantu ntabwo ari uburyo bwo kwanga mufti
ntabwo ari uburyo bwo gusuzuguza mufti nta nubwo ari wishiriya ngurube uriya muntu niyana kwica ingurube imyemerere ye ndayizi mufti ari fite imyemerere yayindi itari ya kigome ariko niwe muvugizi wabo bayisilamu ni ngombwa ikintu kibaye cyose kigomba kumuba ku mutwe uwe uko yasubiza ituza abana akavuga ati bane nimugira ikibazo yabikoze mu buryo buyobye mu buryo butanye mu buryo butari bwo cyangwa Islam mu Rwanda bitandukanye n'ukuntu nge na bitandukanye n'ukuntu nge nabivuga je nshobora kubivuga nka mbivuze nkanje ku giti cyanjye mu gihe mufite waramutse abivuze abivugiye abayislam abo ngaba abayoboye kiyujumla bigira agaciro rero rero kuri iyo nama ya y'umuvandimwe aposo ya mbere ni ukumuha urugero nabo mvuze ko ari impyisi ariko hari urugero rw'impyisi hari uburyo tuvugisha inyamaswa hari uburyo turuguha ingero ushaka guhingira abantu kugira ngo bumve rimwe impyisi yabwiye abantu ati murabizi mubwire isake inkoko isake ize mu gitondo ibike kugira ngo tuze gutora tuze kusa kubyuka tujye gusara iswala ya alfajiri isengesho rya mu gitondo hanyuma abantu bumva iyo mvugo y'impyisi bati imubeze impyisi tukoherereza inkoko mu gihe cyo mu museso hanyuma uyirye birangiriraho icyo ndi kuvugira poso nuko ushobora ko ugiye kugenzura iyi nama ye icyambere ngana mukurikiyeho gatoya usanga ntagashaka kuyibazwaho cyane kuri iyo nama ari kugira abayisilamu ushobora gusanga iyo nama ya posi yobye yasundi inama agira abayisilamu muri rusange ni arabagira inama ati mwebwe ingurube nakosa yakoze muri bacyo arashaka nakosa yakoze avuga ko n'undi musilamu wayica nta kibazo mboya oya nabwo yavuze ngo nkigikiye ko ingurube yicwa hatari ko imamu nakosa yakoze kuko ingurube yaraje arayica ariko uyu mupasteur akirengagiza yuko yaramaze iminsi ramukurikiranye atari mu Rwanda ahanini ikintu kitugenza kuri iyi si kwiga twiga kugira ngo turye umuntu avana agatwara imodoka kugira ngo ajye akajya nyabugogo cyangwa guhehe kugira ngo ashake icyo kurya sibyo ibyo byose usanga umuntu ariga primaire secondaire kaminuza akaba docteur ari gushaka ibyo kurya kuki uyu mupasteur atiyumvisha yuko iyi ngurube yari igejeje igihe nayo ishaka icyo kurya iyi ngurube yari igejeje igihe ishaka icyo kurya nayo uravuga hamwe avuga yuko ingurube yo yakoze ikosa ati ingurube yaraje rwose hijya ku musigiti kuki atiyumvisha yuko iyi ngurube yari irimo gushaka harakati z'ukuntu nayo yashyira mu nda ko nawe yavuye hano akajya mu mahanga ari gushaka icyo ashyira mu nda ugiye kugenzura ibintu byose dukora hatarimo isengesho umuntu yababereyeho kurya kuko umuntu yambara neza akatera kamera nkingi kugira ngo abone icyo kurya umuntu ibintu byose tukaba tubereyeho kurya icyo kibazo afite gishyira mu nda ni nakirangurube ifite iriya ngurube ishobora kuba amasaha yayo yo kurya yarageze nyirayo adahari ngo ayihe icyo kurya wenda yagize ibyago agenda mu modoka ipinira meneka igihe kigerwa na nipine ngo ayisubizemo igihe cyo guhe ingurube ibyo kurya kirarenga ingurube iramene ikigaragara ni uko ingurube yamennye ijya gushaka ikintu yashyira mu nda kandi twese turabizi inda uraruyihagije bugacya mu gitondo iri kuvuga ati pu kigorye ijya gushaka ibyo kurya nta n'icyatsi wigeze ushyira mu nda yanjye ikibabaje iriya ngurube rero yakagombye kwiyumvisha ko nawe aricyo kimubabaza akishyira mu mwanya w'irangurube niyo mpamvu rero inama ya aposo ni ukumushimira ariko nanone iyo nama ye yo kuvuga ngo shehe cyangwa se uriya muyimamu nakosa yakoze erega hari ibintu umuntu akora ukareba ukavuga ati kweri iyo umuntu ibintu yigisha abantu harimo impuhwe kuko ntushobora kwigisha abantu kugira impuhwe utagirira impuhwe nawe ibintu biremwa by'Imana mubwira abantu ngo mugire impuhwe weho wumva ikiremwa cy'Imana gishonje kize kikugana yuko icyo wakacyituye ari ukukivutsa ubuzima ntabwo ari byo ni ukuvuga ngo aramutse asanze nk'umuntu yamuragiriye mu bwatsi agasanga iyo hene yizinze ikiziriko ntabwo yayizitura yayireka akavuga ati bane pfa n'ubundi sokuru wawe cyangwa
shobuje yari yaje kunzikira mu bwatsi butari ubwanjye nicyo gisobanuro kuko iyo mpamvu rero pasiteri twamukosora icya mbere tumubwira yuko iyo nama tumushimiye ariko iyo nama ye niyo kwigwaho ikindi yakagombye kumenya ko mu bayisilamu hari iki hari inama duhita tugomba guhita dushyira mwa uriya mwanya ni iyi ngiyi duhita tunarangiza kuri iki cya aposto hari umuntu wazaga kwituma ku muryango w'intumwa y'Imana buri munsi buri gitondo kugira ngo ayibuze amahoro ayitesha umutwe kwituma amazirano cya buri munsi nabwo nshaka kuyavuga kuko hari ibintu umuntu avuga ko avuga umwana yararezwera buri munsi akazayaza kwituma ku muryango w'intumwa y'Imana iyi ni kiswa izwi n'umuyisilamu nubwo yaba amaze mahari nk'ukwezi kumwe wese abazi iki kintu nk'iki ngiki mu mico y'intumwa y'Imana mu mico myiza Imana atubwira ngo inakalala hulukinavim ngo nukuri rwose wowe mu by'ukuri uri umunyamico myiza itangaje hanyuma mu mico myiza y'intumwa y'Imana umuntu yazaga kwituma amubuza amahoro ku muryango we aho intumwa y'Imana inyura ijya gusara isengesho rya alfajiri rya mu gitondo munsi wa mbere intumwa y'Imana ibikuraho uwo mwanda uwa kabiri ikuraho uwo mwanda uwa gatatu wa cumi ikuraho uwo mwanda ku munsi wa cumi n'umwe intumwa y'Imana ibura wa mwanda babyumvise ibura wa mwanda intumwa y'Imana ijya gusenga isengesho rya alfajiri ishutse irangije kurisenga ijya gusura wa muntu kuko yari yaramumenye ihageze isanga wa muntu ararwaye iravuga ati nakubuze kweri niyo mpamvu naketse ko ufite ikibazo pasira musura iramwihanganisha masalama iramusezera wa muntu arangije arareba aravuga ati kweri ni uwo muco wawe nakubuzaga amahoro mwakoherereza ngiyamazirano kugira ngo reke kujya gusenga ndakujujubya noneweho ikivuyemo nuko ubuze uriya mwanda nakuzaniraga uza kunsura unyifuriza amahoro ihita iba umusilamu ni nuko nguko uyu musheye yagombaga kubyitwaramo niba uriya muntu yaramujujubyaga uretse ko nta kimenyetso cy'uko yamujujubyaga kuko biragaragara ko inzi ingurube yaciye ikiraro nk'uko aposto ari kubivuga niba yaraciye ikiraro rero yari igiye gushaka ibyo kurya twese turabizi kwanza muba ahlu sunna bano bavandimwe bacu ngo urugero rworoshye ku kigendanye n'inzara mujye mwe kuza mukinisha ikibazo kigendanye n'ibyo kurya cyo kurya ni ikintu gihabwa agaciro nicyo kintu kimeze nk'ikitubeshejeho nyuma y'icyo ni swala ni ugusenga umuntu abereye abaho adasari yababereyeho kurya gusa niyo mpamvu tugomba kubiha agaciro rero icyo nakubwiriraga nuko aposto turamushimiye kwa iriya nama ariko nanone ni inama nawe ubwe agomba kwiga akavuga ati ese mu nama natanze harimo impuhwe abayisilamu nabo bagomba attention nagufatira inama hejuru gusa bagomba kumenya ko hari ukuntu umuntu ashobora kubayobya hagasigara yigaramye ariko ubwo atereka ndebe bano bantu yuko ari bantabwenge bajye kuburana ibintu by'amahugu kweri ibi by'amabura buryo kubera iyo mpamvu dushimiye aposto ariko nanone iyo nama ye niyo kwigwaho akaba niyo mpamvu uyu munsi nari naje kugira ngo mbabwire agaciro k'ingurube ari nacyo kigwa cyanjye cy'uyu munsi gikomeye ariko nanone mbanza gushimira aposto yaba mutabazi cyangwa se musisi abo bose turabashimiye ntago babaye kuri abayisilamu babagiriye inama banakora ibintu bya fair play mwa bene wacu mu b'abakristo nimukomeze ibibazo nibishyura ingurube yanyu ikibazo kirangire niki twereka ko dufitanye umubano mwiza na problem so kuri icyo ngicyo umuyisilamu myemerere ye nkuko wabigarutse ubushize ndavuga ati cyo temerewe no kurya ingurube ariko tuyifata nk'itungo nk'ikiremwa kidufitiye akamaro umuyisilamu amara ibiki n'ingurube ntabwo ingurube ntabwo tuyifata nk'itungo mu bisilamu ntabwo ari itungo tuyifata nk'uko twafata se ingwe tuyifata nk'uko twafata se ikimonyo tuyifata nk'ukuntu ntabwo ari ikintu cyo gutunga ngo kibane n'abantu nabyumva ariko kuba kitabana n'abantu ntabwo bisobanuye ko cyicwa
kuko gifitiye abana akamaro ubushakashatsi bumaze kuvumbura ibintu bitatu kandi bikomeye. So kuvuga ngo bitabana n'abantu hari ibintu bitaribwa ariko bibana bibana n'abantu. Eh injangwe imbwa. Eh ni muri ubwo buryo injangwe imbwa ingurube ibana n'abantu ariko ntabwo ari ikintu cyateganyirijwe kubana n'abantu kuko si ikintu ntabwo kiri mu matungo Imana yateganyirijwe kuribwa. Tunarebe rero ndetse cyo kutaribwa. Ibyo kubana n'abantu byo ntitunabitindeho. Ubusanzwe n'amatungo inka ihene na Leta y'u Rwanda ikangurira abaturage kutabana n'amatungo. Kagira hayo aho riba hatandukanye n'aho umuntu aba. Cyangwa tuvuga guturana. Ariko kubana byo n'ubusanzwe abantu ntabwo bakwiye kubana n'amatungo. Okay urakoze cyane. Naho kubigendanye n'akamaro rero ibigendanye n'akamaro ingurube bidufitiye akamaro. Ngiye kubwira bene wacu b'abayisilamu ahubwo nabo babidaburu babikoreho ubushakashatsi nibumva aribyo. Kuko ngiye ubwo bushakashatsi nagerageje gusoma nsanga nibwo. Nibumva ibyo binaribyo. Batangire baha agaciro ingurube cyangwa bayambura agaciro. Nibumva ibyo bintu ntaho bahurira nabyo. Bakavuga bati abantu ibyo bintu ntaho twebwe dushobora guhurira nabyo tuzakomeza twima agaciro ingurube. Nimo kuntu hari umu hari umuhanga umwe wabwiye umuntu aramubwira ati yewe mwene Adamu ngiye kukubwira ibintu bine numva hari kimwe muri cyo wasubiza uzagenda ukora ibyaha wibusamba no ukora amakosa aramubwira ati ikintu cy'ambere niba ubona hari amafunguro ushobora kurya kurya amafunguro ataremwe n'Imana uzakora icyo kubyifuza wumve ko nta kimana izakubaza kiramunani ati mbwira icya kabiri niba wumva hari ahantu ushobora gukorera icyaha kuburyo Imana itakubona uzajya hakorera kuko Imana itakubona nacyo kiramunanira. Icya gatatu aramubwira ati niba ubona ushobora kuzarwana n'ibisumizi by'Imana byo ku munsi w'imperuka bizafata umuntu bikajya bimunaga ku mumuriro uzakora icyo ushaka biramunanira. Nanjye ngiye kubabaza ngiye kubabwira ibintu bitatu bene wacu b'abasilamu niba bumva ibyo bintu badafite ahantu bashobora guhurira nabyo bazafata ingurube koko n'ikintu mwene Adamu atakenera. Ikintu cya mbere urabona zino ndodo zidoda abantu umuntu ashobora gukomereka ku buryo bimusaba kugira ngo adodwe cyangwa abamama ntidufite abamama se babyara iyo bagututse ngo uragafuta bye baba bagututse nabi ndatekereza ko ariko bimeze ukwezi mu kubyara hashobora kuzamo crise yuko barimo ku bari bugukorere cesarienne bari bukudode mu ruhu rw'ingurube niho havamo indodo badodesha abantu. Uyu muntu urimo kwivugisha ngo urabona ngo uyu muntu ari kuvugisha ingurube wasanga afite n'igikomere ubwo bamudoze icyo gikomere bakaba bakoresheje urudodo rw'ingurube zirandodo ziva mu mpu z'ingurube. None se ko ataraza ngo avuga tumva wane nge ndi umusilamu ni mundodesha ingurube inuzazi mundodesha ikoroshe ahubwo akemera ziriya ndodo ataza ahantu zavuye ziva mu ruhu rw'ingurube. Ikindi ubushakashatsi bugezweho bumaze kwerekana yuko impyiko y'ingurube yakorana n'impyiko y'umuntu. Umuntu uvuga ngo bashobora kumukuramo impyiko y'ingurube bakayimushyiramo ubuzima bugakomeza bukaaktiviwa. None se urumva umuntu adakeneye ingurube. Icyo ni icya kabiri. Icya gatatu umutima w'ingurube ushobora gukorana n'umutima wakora mu mutima w'umuntu. Ibi mbabwiye rero nutangire ngo yangu urabona ngo urabona bikorera ubushakashatsi numva mubeshya uzajya muri comment uvuga ati oya urabeshya ariko simbeshya. Niba bino bintu bitatu rero indodo dukoresha ziva mu ruhu rw'ingurube umutima w'ingurube ushobora kudepana umuntu wari ugiye kubura ubuzima. Impyiko y'umuntu murabizi ejo bundi hari ikinyamakuru nasomaga n'ari umugande niba ari umurundi bajyanye muri za Katari bamukuramo impyiko ubu yabaye umuntu umeze nka paralize sibyo. None se yagize ngo barabarawe nibamara kumenya yuko mu ngurube cyangwa ikaba muri menyekanye baratangira bayigire boro baratangira ahubwo bumve ko hari ikintu gifite agaciro. Abarabu ni murebe ukuntu bakinisha imbwa. Imbwa n'ingurube mu Bisilamu ubundi umwanda wayo birangana. None se ntabwo abarabu batunze imbwa. Ntabwo tuzibona barimo kuzikinisha bazigize ikintu gikomeye cyane. Rero kubera iyo mpamvu bene wacu ikiremwa cy'Imana
ntabwo Imana ishobora kurema. Imana yatubwiye muri Korani ngo bismillahirrahmani rahim inna fi khalqi samawati wal ard, ngo mu byukuri kuremwa kw'amajuru n'isi, wa ikhtilafi layli wan nahar, no gutandukana kw'amanywa n'ijoro. Imana iti la ayati li uli albab, ngo ibyo ni ibimenyetso bihambaye bigaragaza ukubaho kw'Imana kuri abantu bafite ubwenge. Mbo ukuremwa, ugutandukana kw'amanywa n'ijoro, mu yindi ayo Imana yatubwira ngo munyumve icyo nshaka kubabwira bene wacu, ngo yuliju layla fi nahar wa yuliju nahara fi layl, ngo nifata ijoro ikarimirisha amanywa, ikongera igafata amanywa ikayamirisha ijoro. La ayati li ulil albab, ngo ibyo ni ibimenyetso bihambaye byerekana ukubaho kw'Imana kuri babandi bafite ubwenge. Ariko uterere muri ko kuremwa kw'ibyo bintu bitandukanye, ntabwo Imana yatubwiye muri Korani ngo ntabwo twabaremeye bino bintu mubona ku mikino. Niba umuntu ubwe adashobora kurema pasiparumu, pasiparumu umuntu arema ni umutako, ntiyuma, ntibora, ni ikintu cy'umutako kiraho. Pasiparumu ubwayo ni ikinyabuzima. Niba umuntu adashobora kurema pasiparumu cyangwa ngo amahanga aterane areme isazi, wowe wumva wakwica ingurube, umva wakwica isazi. Hanyuma se Imana yatubwiye muri Korani ngo wa idhal mawudati su'ilat, ngo n'igihe roho zakuwemo nta mpamvu zizabaza ngo bi ayidhambi kutilat, ese mwatwishe muduhora cyahaki. Uyu muntu ingurube bishoboka ko igera imbere y'Imana ikamubaza ngo mbwira uyu muntu yanyisha moriki. Kuki umuntu atibaza yuko yino ngurube yarije? Kuko uyu muyimamu ni umuntu ugomba gukiza abantu, agakiza n'ibintu. Abayimamu bagomba kuba ari abanyemuhwe ku bantu no ku bintu, ku bantu no ku bintu. Iyi ngurube aba ku misigiti n'ahantu rimwe na rimwe hakunze gutekerwa, ingurube ishobora kuba yorohereje amazuru ikumva ahantu hari impumuro nziza. Ni mu basilamu bahatekeye wendi pilawu, ikagenda igiye gusaba ibyo kurya, ntabwo yagiye igiye gutiteye. Ingurube yisanze iri kurira mu safuriya yawe cyangwa mu ntuza yawe, ntabwo wayikanga, wareka ikabanza ikanywa amazi, warangiza ugafata iriya safuriya ukayoza inshuro runaka, ukareka ingurube ikigendera, ntabwo wayikanga ngo mvira ku mazi. Rero icyo twabwira abantu nibajye mu myemerere nanone ya myemerere igira impuhwe, igirira impuhwe abantu n'ibintu. Apana imyemerere pasiteri Apostle Mutabazi ari kutubwira ati ingurube yagombaga kwicwa abantu nta cyaha, ahubwo ni ikimenyimenyi. Nawe imamu urega baraguhohoteye, ati kuko njyewe umuntu nzaniye inyama ngira allergie, ati natanga ikirego. Ibyo iyo mvugo ya Apostle ni imvugo igaragaza nta umuntu burimo, hari igihe uyu muntu nyine nuko yarabize. Ese ukubangamiye wese uravuga ati ubwo mbangamiye nanjye reka nkwiture nko. Oya oya oya, ikindi kandi Apostle agomba kwiga kuri Yesu, amahoro abe kuri we. Yesu niwe wavuze ngo umuntu nagukubita ahangaha ngo uzahindukira umuhe nahangaha, nago bisobanuye ko ari kugukubita. Ntago bisobanuye ngo nagukubita, birimo ubwenge. Apostle ndumva ni umunyabwenge, agomba kumenya imvugo ya Yesu ndetse akanayidabura akayigenderaho. Kubera iyo mpamvu rero bavandimwe, Apostle kuvuga ngo ingurube nimukazerekeze ku musigiti, nimujya muzerekeza cyangwa nizerekera ku musigiti bashe bajye bazica, ahubwo mujye muzohereza twebwe iwacu, twebwe muzituzanire tubasengere muzizane tuzirye. Ibyo bitwereka ko Apostle ni sahibul batwani jidan, ni umugaragu w'ibijya mu nda mu buryo bukabije. Kandi ibyo ntabwo bigomba kuranga umuntu wiyita ko ari intumwa, kuko mu biranga intumwa ikintu mu biranga intumwa na mubwiye ngo mu bintu icyenda biranga intumwa bahuriyeho ku kintu kimwe cyonyine, ni uko zari abantu nawe akaba ari umuntu, ariko ibindi munane byose nta na kimwe afite. Apostle ndabiza zanshaka tubivuganeho. Ubwo rero bavandimwe, ntabwo ari ukuvugira ingurube cyane bene wacu, ahubwo n'ubundi nimvugira ingurube Imana izabimembera. None se ubundi kuvugira icyarimwe ntabwo Imana yabiguhembera? Umuntu iyo yishe muri Korani navuga ngo umuntu uzafata nafsi imwe akayica nta mpamvu, agafata umuntu umwe akamwica nta mpamvu, ngo bimeze nk'aho yishe abantu bose ku isi. Bisobanuye ngo mu yindi mvugo, umuntu afashe iriya ngurube akayica nta mpamvu, bisobanuye ngo nishe ingurube zose ku isi.
nanjye niba nayivugira irangurube mvugira ingurube zose ku isi cyangwa n'ibindi byarimwe byose ku isi ubundi narema yagahagurutsika ikamagana kino gihugu kavuga ati nago bikwiye rema harya sishinzwe ibinyabuzima yego ibidukikije ibidukikije ibintu nk'ibyo ngibyo so abantu wenda bana dukurikira byumve n'abanyarara batarabyumvise muri commentaire ingurube zisanzwe zicwa inka ziricwa inkoko ziricwa ariko hari uburyo bikorwamo itegeko ryo rivuga ngo kwica inyamaswa rivuga ngo kubwinabi umuntu yarazi ingurube yarazi inka yarazi ihene ntabwo abikoze kubwinabi abikora kugira ngo arirye uriya musilamu ntabwo yishyiriye ngurube ashaka kuyirya n'impamvu bavuga ko yayikoze kubwinabi n'impamvu mu mategeko y'u Rwanda bitabihinduka icyaha icyaha utari wasoza aho ngaho ariko buriya mu busilamu tugira icyo bita hadi ibihano ku bintu runaka erega buri ubusilamu burimo ibintu byose buri ubusilamu burimo bamurangira ndavuga baribu ubusilamu burimo arashinzwe ubuzima iby'ubuzima nuko burimo amadepartema yose ku kibazo kigendanye wenda n'abaribu n'abashinzwe kugenza ibintu by'ibyaha sibyo buriya iyo hari ibyaha byaplika mu bihugu bya kiisilamu wibajije nka Salimu yabikubwira bye nko kuba impuhwe ziri mu wenda urugero impuhwe ziri nko mu guca akaboko umuntu wibye n'izihe cyangwa umuntu wishe nta mpamvu nawe akicwa impuhwe ziri hehe ko uyu muntu yishe nawe akicwa ntimureba ko harimo igihombo impuhwe ziri hehe impuhwe ziri kubasigaye mu buhe buryo rero kubera iki bino bihano impuhwe ziri kubasigaye kubera umuntu utinya icyambere nimubona uriya muntu muzatangira murinda utwanyu kuko nta kimenyetso cy'uko uyu muntu yihanye muzatangira murinda utwanyu neza urabyumva icya kabiri uyu muntu ubwe hamwe n'iki gihano ahawe uwatinyaga utinyuka kwiba azabitinya kubera ko abonye ngo mwabonye bino bihano uriya muntu yishe umuntu nta mpamvu ntibajya kumuha ibigori ahubwo nawe bamwerekeza aho yerekeje mugenzi we ibihugu bibamo ko ndikuvugira kuri iyi ngurube cyane cyane se tujye ku bihugu byacu kugira ngo tutadevi ikiganiro nuko ntabwo ari ugupfa kwica ingurube nta mpamvu ntabwo ari ugupfa kwica inka ugafata inka ukayitema itako gusa ngo n'ubundi se siyo kuribwa n'ubundi tugiye kuyibaga reka ngende nyikubita umuhoro ninyigera hariya Nyabugogo nca akaboko n'ubundi mu kanya ndayica ntabwo ariko bimeze bifite amategeko abigenga hari nka imamu wa kane yaratubwiye ngo yemwe bemera yemwe bayisilamu itungo ryose muzajya gukinja mujye mubanza murihe amazi yo kunywa niko bigenda mu bayisilamu niko ubundi bigomba kugenda itungo ryose bagomba kubanza kuriha amazi yo kunywa bakarihisha umuhoro apana kuryereka ati wabibonye tugiye kukora bakagerageza kubizana ibyo bikoresho bihishe kandi iri tungo barigaburiye rihaze apana ku kandi bakagerageza ntibaribabaze kuribabaza ni ukurishakira umuhoro udaricyaye bakajya agakeba ahantu yagomba nko gukeba kabiri akahakeba nk'inshuro 12 urabyumva muvandimwe isilamu rero bufite ikintu cyose uburyo bwagiteganirije so ngira ngo ntabwo turi butinde muri kiganiro abadukurikiye nabo baraza kuduha ibitekerezo ndetse n'inyunganizi ku ngingo twaganiriyeho n'abasilamu bagenzi bawe bagenda batubwira nabo baduha ibitekerezo uko babyumva ese ko nta kantu koroheje twe ugatindaho bibayeho se ejo bikaba ejo bundi bikaba cyane ko amategeko aratowe arahari iyo ntabwo ashyiramo imiyaga niba avuga iki ngiki avuga iki mwumvise ko ibihano kuri kiriya cyaha birakomeye imyaka hagati y'itanu n'irindwi niyo azaba hagati y'ibihumbi 500 na miliyoni n'ibihano bikomeye iyo ibihano bikomeye abashinga amategeko baba barabemereje kubera ko iyo konsani ihari iyo gutinya yuko ababize birengaho cyangwa se gutinya yuko rubanda babangamirwa n'iryo tegeko yuko babangamirwa n'abicira iryo tegeko yego muri makeya kiriya cyaha bitabaye penali cyaba ikibazo gikomeye ariko mbo kubera ko burya ikintu iyo kibaye rimwe atari ibintu twari dusanganywe cyangwa n'uriya muvandimwe atari binazwiho ese bibaye rimwe
bo niba bibaye rimwe kuko imamu ngira ndavugira ati niratari ibintu bimenyerewe mu mico yacu ya Kiislam yuko twica amatungo mu buryo mu buryo buhohotewe ntabwo ari umuyisilamu n'undi wundi uwo ari we wese ariko impamvu mvugira ku bayisilamu nuko cyahise kiba nk'ikintu kidasanzwe ndetse abantu rimwe bagatwarira hejuru bakavuga bati mwabonye abasilamu mwabonye abasilamu ndetse n'abapolisi bakavuga batari ku wundi mwamuzohereza ku musigiti muzishaka hiki mujye muzohereza iwacu nizigera hariya bice mujye muzohereza iwacu twebwe twicire mu nda urumva ntago ari byo rero wa mwapolisi rwose uriya mwapolisi naramwumvise nsekaho nk'umunota umwe ndavuga ati apolisi noneho nibwoko ki rero ntabwo byemewe ntabwo ku ariko nanone ayo mategeko erega amategeko arareba akavuga ati se ntago twabaho insubika rubanza si uyu muntu ubundi we ntabwo yumva yuko so ibyo wenda bigenwa n'umucamanza bitewe n'uko azaburana intansiyo azagaragaza icyatumye abikora ukwicuza agaragaza byose byasuzumwa n'umucamanza akora icyo bita appréciation de juge cyangwa se ugushyira mu gaciro kumucamanza akurikije uburyo umuntu yaburanye reka rero ngushimire Lukman ku mwanya wafashe ndetse n'ibyo wadusangije nshimire kandi abakurikiye ikiganiro nanabashimire by'umwihariko ku bitekerezo ndetse n'inyuganizi mu bibazo ku biganiro bitandukanye tugenda dukora ibihe byiza naho ubutaha